Yesu ashimwe cyane. Imana ikomeze kubagira neza hamwe natwe. Turizeye neza tudashidikanya yuko muri amahoro. Nanjye ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Muri kumwe na Apotre Mignonne, umushumba wa Noble Family Church. Hanyuma n'ukuri ndabahobere mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, kandi shalom shalom aho mwaba muri hose. Nifuje rero kugira ngo kuri kino cyumweru cyangwa se iyi dimanche kubera iyi minsi nanone iki cyumweru gitambutse kuri uyu wa kane ushize ubwo habaye International Men's Day, nifuje kugira ngo ngire ijambo nakwifuriza abagabo muri rusange, ariko nanone nifuriza n'abantu bose muri rusange ko twese biratureba. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge twinjira mu gupartaja iryo jambo ry'umwanya muto. Data mu izina rya Yesu Kristo, turagushimiye mwami nyiringabo, Imana nziza, Imana yaremye abagabo. Turagushimiye kubwo umugambi mwiza ubafitiye. Turagushimiye kubwo umugambi mwiza ufitiye imiryango muri rusange. Uhabwe icyubahiro umwami Imana. Reka rino jambo mwami ry'akanya gato ngiye kubanamwo nabo, ntabarije ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu, amen. Abagabo mwese aho muri, ndabifuriza n'ukuri turacyari muri iyo saison, kuko kwa kane hagiye hacacana message zivuga ngo International Men's Day, ariko nanone nkuko dusanzwe tugira ijambo tubwira aba mama, nanone mu buryo bwo mu ijambo ry'Imana twifuje kugira ngo dusabire umugisha aba papa, ariko nanone dufite ijambo twitwaza tugenderamo. Aho mwaba muri hose turabifurije umunsi wanyu mwiza, nubwo wamaze gutambuka, ariko tubifuriza kugira ngo mukomeze gutera imbere, mukomeze kuba amahoro, Imana ikomeze kubitaho. Iyo ugiye muri Bibiliya usanga abagabo baragiye bakoreshwa ibintu bidasanzwe, ibintu by'ubutwari, haleluya, mu buryo budasanzwe. Iyo ureba sogokuru wacu Abrahamu muri Genesis cyangwa itangiro 12 ku murongo wa mbere, haravuga ngo Uwiteka ategeka Abrahamu, aramutegeka aramubwira ngo va mu gihugu cy'iwanyu ujye mu gihugu nzaguheramo umugisha. Haleluya. Imana iramubwira ntabwo yarazahagiye, niyo mpamvu nkunda abagabo. Haleluya. Noneho yo bizeye Imana bakoreshwa iby'ubutwari. Yarahagurutse ariko ntiyagenda wenyine, ajyana n'umugore witwaga Sara. Barahaguruka bava muri Uri y'Abakarudayi. Muri iyi minsi dufite ikiganiro turagana kitwa ngo mon identité cyangwa se uwo ndiwe. N'ukuri uyu mugabo nubwo yarafite ahakomoka, yarafite ahantu muri Uri y'Abakarudayo yarari, ariko ntabwo ariho destiny ye yariri. Nubwo yacuruzaga ibigirwamana, niko bajya bavuga ngo cyuzaga ibigirwamana by'iwabo, ariko Abrahamu nk'umugabo Imana rifitiye umugambi yarizaho imujyanye. Imana ishimwe ko yahise imubwira ngo nzakugira ishanga rikomeye, nzakugira a great nation, nzakugira ishanga. Nubwo uri umugabo usanzwe ko nzakugira ishanga, uyu mugabo yaragiye ajya hatazi, ariko ava agira ahantu ava. Ndabifuriza abagabo aho mwaba muri hose, iyo mvuga men ntabwo mvuga abashatse gusa, ndavuga n'abagabo, abasore bageze no mu gihe cyo gushaka, mwese muri abagabo Imana ibahe kuva kugira aho muva mwinjire ahandi kuri uyu munsi wanyu cyose muri kino cyumweru cyanyu. Imana ikomeze kubagirira neza. Rero nifuje kugira ngo tuganire ku rwandiko Paulo yandikiye Timoteyo, n'urwandiko rwa mbere, niyo nicyo cyifuzo cyanjye, numvaga n'abawishinga nciye mu cyanditswe. Timoteyo wa mbere kabiri ku murongo w'umunani haravuga ngo nuko ndashaka ko abagabo basenga hose barambuye amaboko yera, badafite umujinya kandi batagira impaka. Tuwasubiremo urwandiko rwa mbere Timoteyo, Paulo yandikiye Timoteyo muziko yari umuhungu we mu buryo bwo mu mwuka, aramwandikira aramubwira ati nuko ndashaka ko abagabo basenga hose. Ijambo rivuga hose riravuga ngo ndashaka ko abagabo basenga everywhere, ahantu hose, nta na hamwe havuyemo, basenge hose barambuye amaboko yabo yera. Haleluya. Bafite amaboko yera bayarambuye, apana bayashize mu mifuka, ngo bayarambuye aho bari hose, hanyuma ngo badafite umujinya batagira n'impaka. Amen. Iri jambo ryanshimishije kubera kubona abagabo. Haleluya. Ndumva mbyifuriza umugabo wese uri kunyumva. Amen. Ahavuga ngo ndifuza yuko abagabo, therefore I want all men everywhere to pray. Ndifuriza abagabo bose gusenga, abagabo bose, ntabwo ari abanyarwanda gusa, ntabwo ari abarabu gusa, ni abagabo bose.
abagabo ntabwo bavuze ngo abagabo bakijijwe cyangwa se badakijijwe ni abagabo bose ndifuriza abagabo bose aho bari hose gusenga ijambo everywhere njya nkunda MTN n'igivuga ngo everywhere you go aho ugiye hose ngo uhasanga MTN ariko hano mu ijambo ry'Imana haratubwiye ngo ahantu hose dukeneye ko abagabo basenga all men abagabo bose basenge ntabwo bavuze ngo abagabo bari muri kategori abagabo bize cyangwa se batize ahubwo abagabo bose basenge ndabifuriza abagabo bose mbifuriza umunsi wanyu mwiza nzi ko mukora imirimo y'ubutwari muravunika mwita ku ngo zanyu mukora imirimo ikomeye ariko byaba bibabaje iyo mirimo yose myiza mukora iyo mirimo yo kuvunikira imiryango yanyu muyirangije mukazayisohoza ariko mudasenga ariko Pawulo abwira Timoteyo ngo abagabo bose ndabasabira gusenga ariko icya kabiri nibasenga nibasenge gusa ahubwo bazamura amaboko yabo Haleluya. Kenshi abagabo niyo batangiye gusenga hari abagabo batubagerageza kubihisha ntibabone ko nsenga cyane ntibabone ko bino bintu birimo cyane ariko Pawulo abwira Timoteyo ati niba nasenga bazamura amaboko yabo bayazamura ariko ari amaboko yera ari amaboko adafite ikiyarega ari amaboko atarimo ruswa ari amaboko atagenda ngo akorekora abakobwa narangiza ngo ajye kuramya Imana ari amaboko yera ndashimira Imana ko abagabo haleluya icyifuzo cyanjye nanjye nuko bazamura amaboko bagasenga aho bari hose aha ngaho ntabwo yavuze ngo basengere mu rusengero gusa basengere hose iri jambo gusengera hose nkunze kubibona mu bihuga by'indege iyo ninjiye mu bihuga by'indege nkabona isaha abisilamu basanzwe basengeramo nubwo bari mu kibuga cy'indege nubwo barimo kunywa kofiye aragenda agashaka umusara cyangwa abantu bawuteganyije akajya muri ako kumba akabasha gusenga aho ari hose ntatinya ngo ni muri airport ababudiste barabikora ntabwo batinya ngo turahana abantu baro baraca muri transit ahubwo barabikora nawe mugabo wizeye Yesu umwami n'umukiza hamya Kristo ahantu hose unyuze Amen. Umuhamye ahantu hose unyuze. Umuhamye mu kazi, umuhamye uri muri mission, umuhamye ko Bibiliya ivuga ngo basenge ariko basengere ahantu hose. Nibajye mu ma mission, bageze mu mahoteli aho batajyanye n'abafasha babo. Haleluya. Aho bari naho bahasengere. Kugira ngo muri zo corridor naho hantu banyura no mu ma vitrine hirya no hino abantu bazamenya ko abo bagabo basenga. Ariko ngo bazamure n'amaboko yabo atanduye. Ngo kandi basenge badafite umujinya, badafite impaka amen kenshi abagabo bakunza ibintu byo kujya impaka wenda yako sitari nambi kenshi baba ari mu mupira bakajya impaka umwe ari muri Arsenal undi ari mu yindi equipe ugasanga arimo ikintu cyo kujya impaka ariko nanone rimwe na rimwe bikarangirizo mpaka zajemwe n'umujinya ariko hano Pawulo abwira Timoteyo aramubwira ati rero niba nasenga bakazamura amaboko yabo Haleluya bagasengera aho bari hose kimwe icya kabiri bagasenga baramya bakazamura amaboko bene data kuzamura amaboko ntabwo ari kuvangirwa kuzamura amaboko niho kubwira ngo mana ni wowe mugabo w'abagabo nzamuye amaboko yanjye ariko wowe uzu umfashe aho ntashoboye bagabo nubwo muri abagabo bashoboye byinshi ariko hari umugabo wabafasha gushobora aho mudashoboye yitwa Kristo Yesu uwo mugabo rero mureke tumuzamura amaboko ngo bazamura amaboko yabo badafite amaboko yanduye ahubwo amaboko yabo yera ari holy Imana idufashe kandi dufashe natwe nk'abadamu natwe ntuje tuzamura amaboko yacu abari holy abari amaboko atagiye kuriganya narangiza ngo ramye Imana amen ikindi nanone ngo badafite n'umujinya Yesu Kristo n'umwami udukiza umujinya hari ibintu byinshi bishobora kudutera umujinya hari situation dushobora kureba mu buzima bwacu tugasanga iteye umujinya ariko umwami Imana haleluya adukize umujinya adukize ikintu icyo ari cyo cyose gishobora gutuma umujinya cyangwa se umuzi wo gusharira ubasha kwinjira bikaba byabyara ikintu kitari cyiza kandi nifuriza abagabo bose amaboko yabo aramye Imana adafite kwandura yejejwe ntabwo amaboko yaramye Imana narangiza ngo akubita abagore ahubwo amaboko aramye Imana ni amaboko yejejwe adafite ikiyarega Imana ikomeze kubaha umugisha ikomeze kubagira neza twavuga ku bagabo tukavuga ku bagabo bakoze iby'ubutwari abagabo ntibasanzwe haba mu mateka ya Bibiliya haba no mu mateka y'ubuzima bwa buri munsi turabemera turabubaha Imana ikomeze kubagira neza iyo urebye umugabo witwa hari umugabo witwa umugabo yari umusirikare yitwa Yayiro
uyu mugabo ugenda mukunda uramubona muri Mariko 5 uburyo yasanze Yesu aje gutabariza umwana we. Kenshi abantu bakunze kuvuga ngo abadamu ngo batabareze abana babo, ariko uyu mugabo yakoze umurimo nibaza ko ari n'abandi bagabo benshi muri mwebwe babikora, bakita ku ngo zabo, bakita no ku bana babo. Uyu mugabo yagize umwana ararwara, umwana agira ikibazo, ajya gushaka Yesu ngo amubwire ikibazo cy'umwana we. Ariko Yesu asigara ahantu ari muri full, hari ahantu yatinze muri full igihe wa mugore wavaga imyaka 12 yaje gukira. Ariko kuko Yayiro yamutabaje, kuko Yayiro yageze kuri Yesu, Yesu yaje kujya kwa Yayiro. Agezeyo asangana wa mwana yapfuye, ariko yaramusengeye arazuka, kuko hari umugabo wahagaze neza akabasha gusenga ahari hose. Umugabo utarigeze ureba ngo titre, yari umukuru w'isinagogi, yari umuyobozi ukomeye, yarafite position idasanzwe, ariko yibutse kujya kwikubita imbere ya Yesu, aramutakambira, asengera umwana we, asabira umwana we, ariko Yesu nyuma aza kugera iwe. Nubwo umwana yari yapfuye, uwo mwana yarazutse. Igihe yageze kwa Yayiro akavuga ngo Talisa kumi. Ndashaka kubwira abantu bose aho mwaho muri abagabo, nimutabaza Imana, Talisa kumi izagira mu rugo rwanyu. Yaravuze ngo mukobwa ahaguruka kanguka, wa mukobwa wa Yayiro arakanguka. Ariko ntabwo yapfuye gukanguka, nuko Yayiro yazamuye amaboko yatabaje Imana igatabara urugo rwe. Ni benshi, ariko ndasabira abagabo bose ubuntu bw'umwami, imbabazi z'Imana zikomeze kubana namwe aho muri hose, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ibagire neza kandi yita ku miryango yacu twese. Amina.